Nyagasani Yesu nabane namwe. Amagambo yo mu ivanjiri ntagatifu uko yanditswe na Mariko. Muri icyo gihe Herodi yari yatumye abantu bo gufata Yohani no kumubohera mu buroko abitewe na Herodiya umugore wa murumuna we Filipo. Herodi yari yaracyuye kuko Yohani yari yarabwiye Herodi atubujijwe gutunga umugore wa murumuna wawe. Herodiya nawe yahoraga ahigira Yohani agashaka no kumwicisha, ariko ntabishobore kubera ko Herodi yatinyaga Yohani bigatuma murengera, abitewe n'uko yarazi ko ari umuntu w'intabera kandi w'intungane. Iyo yabaga yamwumvise yabunzaga imitima cyane, nyamara yakundaga kumwumva. Nuko haza ku munsi mukuru ubwo Herodi yari yahimbaje isabukuru y'ivuka rye, maze atumira abatware be n'abakuru b'ingabo ze hamwe n'abanyacyubahiro bo mu Galileya. Umukobwa Herodiya araza arabyina ashimisha Herodi n'abatumirwa be. Nuko umwami abwira umukobwa ati, nsaba icyo ushaka cyose ndakiguha. Aramurahira ati, icyo nsaba cyose ndakiguha, kabone niyo cyaba icya kabiri cy'igihugu cyanjye. Umukobwa arasohoka baza nyina ati, nsaba iki? Undi aramusubiza ati, saba umutwe Yohani Batista. Umukobwa agaruka bwangu asanga umwami amusaba avuga ati, ndashaka kumpa nonaha umutwe wa Yohani Batista kumbehe. Umwami biramushavuza cyane, ariko kubera indahiro ye nabo yari yatumiye yanga kwivuguruza. Ako kanya umwami yohereza umwe mu ngabo ze amutegeka kuzana umutwe wa Yohani. Uwo mugabo aragenda amucira umutwe mu buroko. Nuko azana umutwe ku mbehe, maze awuha uwo mukobwa, umukobwa nawe awuha nyina. Abigishwa ba Yohani babyumvise baraza bajyana umurambo we baramuhamba. Iyo ni ivanjiri ntagatifu. Bavandimwe nshuti z'Imana, Kristo Yesu akuzwe. Urupfu rwa Yohani Batista twibuka muri liturujiya n'ubuhamya bukomeye. Urupfu rwa Yohani Batista ruratwereka ko ubuzima bw'uwemera, ubuzima bw'ukunda Imana, ubuzima bw'inshuti y'Imana nta gaciro bwagira bitari igihe butangiwe cyangwa bwitangiye abandi mu rukundo, mu kuri, mu butabera, mu buzima bw'iminsi yose. Ibyanditswe bitagatifu tumaze gutega amatwi byadutekerereje imyitwarire y'abantu bane batandukanye, ariko iyo myitwarire buri wese uko turi hano ashobora kwisuzuma ayihereyeho. Biradusaba gufungura amaso n'umutima tukumva kare tukumvira icyo Imana itubwirira muri abo. Twumvise Herodi umwami wizihije isabukuru, twumvise Herodiya umugore wuzuye urwango, twumvise umukobwa Herodiya ufite impano zitandukanye ushimisha abantu, twumvise n'umuhanuzi Yohani Batista
Yesu Kristo ubwe amutanga ubuhamya agira ati nguyu umukuru kuruta abandi bantu abandi bana b'abantu ariko ubwo bukuru bwa Yohani Batista twurumva uko burangirira mu rupfu Herodi twumvise wa mbere dushobora natwe kwisuzumiraho yemeraga ubutungane bwa Yohani Batista bigatuma ndetse amurengera nubwo yamufunze akamurengera kuko yarazi ko ari umuntu w'intabera kandi w'intungane ubwo butungane bwa Yohani Batista nibwo bwatumaga icyaha ntarya indimi ndetse imbere ya Herode wari umwami kandi atinyitse nk'ibindi bikomerezwa byose yacyashye Herode yarigishijwe amenya Yohani Batista yumva n'ubutumwa bwe ariko guhinduka biramunanira niba hari icyaha wigishijwe ukabukizi neza ariko kukicuza no kukireka bikaba bikunaniye ntaho utandukane na Herode yarigishijwe amenye ikibi cyo kubana n'umugore wa murumuna we kwa tari byo ariko biranga biramunanije ese twebwe ibyo twigishijwe byose tuzi ko ari ibyaha ntihabari nubwo kubyicuza mu ntebe ya penitensi yabitunanira undi wa kabiri twumvise ni Herodia umugore wari wuzuye urwango agahora ashakisha uko yakwicisha Yohani umuhanuzi kuko Yohani yamubwizaga ukuri akamwerekana we amakosa ye wasanga hari benshi wijunditse wagize abanzi ndetse umutima wawe wifuriza cyangwa wamaze kwica nawe ntawutaniye n'uyu Herodiya wari wuzuye urwango kandi akanga umuhanuzi w'Imana kubera ko yamubwije ukuri kubera ko yamumenyesheje amakosa ye mukobwa Herodiya arashimishije kubera impano ze ariko kandi arababaje muri izo mpano zo gushimisha abantu gushimisha Imana ngo ayisabe amenye gusaba igikwiye amenye gusaba icyiza byamunaniye niko gushukwa asaba ikintu kibi gikomeye asaba urupfu kandi rw'intungane natwe hari ubwo wenda se kibi adushuka tugasaba ikibi cya mugenzi wacu naho mugenzi wacu yademukira kangahe icyo tukwiye kumusabira si ikibi ahubwo dukwiye kumusabira icyiza tukamusabira guhinduka ariko uyu mukobwa we uburyo ababaje nuko yasabiye ikibi ndetse n'intungane hari abo natwe dusabira ibibi aho kubasabira ibyiza tukasabira ibibi icyo gihe natwe tuba tubabaje naho twaba mu buzima bwacu dushimisha abantu bingana gute ariko tukageraho yaba umwe twashimisha benshi yego ariko n'ubumwe twifuriza ikibi tukamusabira ikibi arimo tukwiye gushimisha kuri aba bantu batatu maze kugarukaho Imana iraduhamagarira
guhinduka tugahinduka twibuke ko Bikira Mariya ikibeho yatubwiye ati bana banje nimuhinduke bigishoboka turasabwa guhinduka kimwe na Herodi turigishwa ariko tukavonera ibiti mu matwi tugaterera agati mu ryinyo tukagereka akaguruka kandi aho gukora ibyiza tukakomeza gukora ibidashimisha Imana turasabwa guhinduka muri Herodia Imana iratwereka ububi bw'urwango abo twagize abanzi mu mitima yacu duhinduke tubakunde twimuke urwango twimike urukundo kuko urwango rutujyana habi ndetse mwabyumvise urwango rwagejeje mu rupfu rw'intungane urwango rudukurira urupfu yaba urwa bagenzi bacu ndetse n'urwacu umuntu wifuza ko uva amaraso nkaye uremye mu ishusho ry'Imana nkawe akamwifuriza urupfu nawe ubwe aba ari kwifuriza urupfu abayikururira urupfu ku mukobwa wa Herodia twigiremo aho kwifuriza ikibi abandi no gusabira ikibi mugenzi wacu tuwifurize ibyiza duhinduke twifurize bose ibyiza dusabire umugisha abantu bose tubyitoze nidusabira abandi umugisha tukabifuriza ibyiza nabo nibagenza gutyo bizaba urujya n'uruza Yohani Batista nuwa kane twumvise yapfuye azize ukuri azize kuvuga ukuri azize ubutungane n'ubutabera tumwigireho kuvugisha ukuri muri iyi si ya none kuvugisha ukuri biragorana cyane rimwe na rimwe bikaba ari ukwirengera kugira ngo dusunike iminsi ariko ibyo bihabanye n'ijambo ry'Imana bihabanye n'urugero duhabwa n'abatunganiye Imana niba dushakashaka ubutungane twige kuvuga ukuri duharanira ubutungane duca akarengane Yohani Batista azize kuvuga ukuri kutarya indimi urupfu rwe rushingiye kwereka icyaha ukomeye n'abandi bakomeye tugira ubutwari tubanze dusaba Imana imbaraga abo dukwiye no gutinya ariko imbaraga z'Imana zigeze zidushoboza kubabwiza ukuri ariko ibyo tukabihabwamo ingabire y'Imana atari ukwishoro tukabikora mu bwitonzi no mu bushishozi ariko gushaka gusunika iminsi tutavugisha ukuri dushyigikira akarengane aho gukomera kubutabera ubuhamya Yohani Batista aduha nuko tutakwihugiraho ahubwo tukaba abahamya buko kuri bubutabera mu butungane ubutungane bwacu naho byatuviramo ibyago ibibabazo ibitotezo ntitukagira ubwoba nibyo twumvise mu isomo rya mbere Imana ibwira Yeremiya ati naho wowe kenyera ukomeze uhaguruke maze umenye ubamenyeshe ibyo ngutegetse kubabwira Imana idutegetse kubwira abandi uyu munsi no kubabwira ukuri kandi somo rya mbere ryarangiye batubwira Imana ibwira Yeremiya ati humura turi kumwe wumve ko igihe uvuga ukuri uburi kumwe n'Imana nta mpamvu yo kugira ubwoba
mwibuke ko Yesu Kristo ku musozi atanga inyigisho zerekeye uguhirwa nyako. Yagize ati, murahirwa igihe bazabatoteza bakabatuka muzira ubutungane. Ubutungane bwacu nitubuzira, nitubutoterezwa, tujye twishimira muri nyagasani kuko tuzagororerwa. Yohani Batista, tuzirikana urupfu yapfuye, adusabire kutagira ubwoba, kudatinya n'abo bakomeye tubona wenda bafite ubuzima bwacu mu biganza byacu, maze tube abahamya b'ukuri. Dusabe Imana muri kitambo cy'Ukaristiya kugira ngo ijambo tubwiwe, ijambo twakiye mu mitima yacu, rirusheho kutubera impamvu yo guhinduka. Twifuriza abandi byiza, duhinduke tuve mu byaha twigishwa, tubyicuze, maze Ukaristiya dusangira irusheho kuturonkera ingabire nyinshi. Dukomeze tubizirikane.